kibuga cy'imyitozo hariya Rayon Sport yitoreza niki cyagutunguye? Igisubizo kirasa n'icyo nababwiye, ni amateka y'ikipe. Abafana bakunda ikipe kuko aho twakina hose, haba i Kigali cyangwa ahandi, abafana baba bahari. Ni ikintu cyiza cyane kandi kidukora ku mutima, kiduha umukoro wo kubashimisha, dore ko baba bakoze ibishoboka byose kugira ngo bashyigikire ikipe yabo. Tubyitayeho. Ikibazo cyanjye cya gatatu ndagishyira mu Cyongereza. Umutoza wari hano ku nshuro ya mbere uri kumwe na Azam, bwa kabiri uri kumwe na Rayon Sport, izo nshuro ebyiri zitandukanye ute? La différence c'est que moi j'étais itandukaniro nuko nari ndi hanze y'ibikorwa, kuko bwa mbere ngira i Kigali nari kumwe na Azam. Nubwo muri foot ntawe umenya ikizabaho, ariko ibihe byombi biratandukanye. Ariko handi ndabona ibintu mu buryo ntabubonaga mbere. Ubu ndabona neza uko football ya hano imeze. Ni football nziza iteguye neza, kuko no mu buryo bwo gupanga amakipe n'iminsi yo gukina byose biteguwe neza. Iminsi y'imikino ntihindagurika ku munota wa nyuma nk'uko bigenda mu bindi bihugu. Biragaragara kandi ko abantu bakunda football muri iki gihugu. Ni umukino ukunzwe rwose. Biragaragara mu bakunzi batarabareyo gusa, n'andi makipe nuko. Nibyo kwishimira. Et puis on sent aussi que les gens aiment le football ici dans ce pays. On sent la ferveur populaire, pas uniquement pour Rayon, mais on voit qu'il y a des fans de chaque équipe qui sont toujours là. Et ça, c'est appréciable. Igice cya kabiri cy'iki kiganiro reka tukijyane mu buryo buri technique. Usobanura ute urwego rw'abakinnyi b'ikipe ya Rayon Sport nyuma ya match maze gukina ndetse n'imyitozo maze gukorana? Bon, je pense qu'on a un effectif. On a profité du mercato. Twifashishije mercato y'intangiriro z'umwaka, tuziba icyuho cyari gihari. Byatumye tugira ibyo duhindura, tugira umubare runaka w'abakinnyi beza. Que ce soit en qualité et en quantité. Uyu munsi dufite ubushobozi bwo gukora ibyo dutekereza. Nubwo dufite umubare muto w'abanyamahanga, gusa ubu duhagaze neza. Abakinnyi bakora neza, nubwo tuvuye mu bihe byo kunganya imikino itatu ikurikiranye. Ni imikino itari yoroshye. Uretse umukino uheruka, aho mu by'ukuri nababajwe n'ibyavuyemo ndetse n'ikibazo cy'imyitwarire, ariko ndizera ko umukino wacu wo kuwa kane wa mbere dukina na Police FC, abasore bazigaragaza. Abazatureba bazabona ibishya. Uburyo bw'imikinire, twabonye umutoza Bruno Ferry ukoresha 4-3-3, twabonye umutoza Bruno Ferry ukoresha 4-2-1-3, umutoza Bruno Ferry ukoresha 4-1-2-3, ndetse umukino ushize wanakoresheje 4-4-2. Ese uburyo bwiza bw'imikinire bwa Bruno Ferry ubundi ni ubuhe? Bon, la philosophie générale, uburyo rusange ni ukugumana umupira kurusha uwo duhanganye. Uburyo mvuga nanone ni ukubaka umukino duhereye inyuma tugana ku mpande zose z'ikibuga. Ibi bisaba ko abakinnyi bahuza imikinire, haba muri tekinike y'imikinire ndetse n'uburyo bitwara mu kibuga. Naho mu buryo bw'imikinire ni ngombwa kugira uburyo bw'ibanze, ariko icy'ingenzi ni uburyo ibintu bigenda mu kibuga. Muri foot y'uyu munsi uburyo bw'imikinire burahinduka. Ikintu kimwe cyangwa bibiri bituma habaho impinduka. Ibi bisaba kugira abakinnyi basobanutse mu buryo kwisanga muri uwo mukino, bakumva uburyo bwahinduwe bakabwifashisha. Turi kubinonosora, haba ku myanya, guhuza imikinire no kuri tekinike, kuko bisaba ko abakinnyi bagira ubuhanga buhanitse. Ese ni ikihe gice wibandaho cyane cyane mu buryo bw'imikinire? Alors il y a pas un secteur du jeu sur lequel on travaille. Nta gice cyihariye turi gukoraho, ahubwo ikipe ikeneye uburyo bw'imikinire bose bahuriyeho mu kibuga. Ntibitubuza ariko gukora mu bice kimwe ku kindi, ariko icy'ingenzi ni uko haba uburyo bwo guhuriza hamwe ibyo bice byose. Nibyo turi gukora. Tubaye abashyira ingufu ku gice runaka, cyaba igice cyo kwataka. Ndatekereza ko turi beza kuri icyo gice, turi kugikoraho cyane, tugakomeza no kuhanoza.
ese transfer ikipe ya Rayon Sport yakoze mu kwezi kwa mbere uzisobanura ute? Non, on a fait un recrutement qui était intéressant. twe twaguze abakinnyi twifuzaga, twari dukeneye abakinnyi b'abanyamahanga n'abakinnyi b'imbere mu gihugu baduhaye umusaruro, ariko nyine igura n'igurisha risanzwe hagati ya saison ebyiri n'iriya ya Mutarama nuko tugira umwanya muto watuma abakinnyi bitegura neza. Donc ça c'est un paramètre. Ibi nabyo si byo kwirengagiza kuko mercato hagati ya saison ebyiri iguha amezi abiri bihwanye n'ibyumweru bitanu cyangwa bitandatu by'imyiteguro. Ibintu bijya mu buryo gahoro gahoro. Kubera iyo mercato bisaba ko gahunda zose zitegurwa neza. Ibyo si ibintu byoroshye abe namba. Muri rusange nishimiye abakinnyi twaguze, ndatekereza ko rwose dufite ikipe yuzuye. Igice cya gatatu cy'iki kiganiro reka tukijyane ku bijyanye no guhatanira igikombe. Là, oui, effectivement, de toute façon, nous sommes Rayon, donc... Yego, birumvikana ko turi Rayon. Muri Rayon hahoramo intego, kandi intego ya mbere ni ugutwara igikombe. Mu byumweru bishize twasatiriye APR, ariko ku cyumweru gishize twahushije andi mahirwe kuko kwitwara nabi kwa APR twagombaga kurushaho kuyisatira. Ibyabaye byararangiye ntitwabitindaho, ntabwo twahindura ibyabaye, ahubwo twahindura iby'uyu munsi n'iby'ejo. Turi kubikoraho. Icyo dusabwa ni ukunoza imikorere mu buryo bw'ubusatirizi. Nibyo navugaga mu kanya ko ariho turi gukoraho. Ndatekereza ko twabikora neza kuko dufite abakinnyi bafitiye ubushobozi, ariko biranasaba ko tugira imyitwarire itandukanye n'isanzwe. Turasabwa guhuza imikinire aho guhugira ku mikinire y'umuntu ku giti cye. Abakunzi b'ikipe ya Rayon Sport baravuga cyane ku bijyanye n'igikombe ndetse barifuza n'igikombe cya shampiyona. Urabona haba hasigaye iki kugira ngo Rayon Sport igere kuri icyo gikombe? Hasigaye imikino 11. Ese abakunzi b'ikipe ya Rayon Sport bakomeza kwizerera muri Bruno Ferry batekereza ko ari icyabi cyari cyo cyose? Moi, je sais pas si c'est en moi qu'ils ont besoin de croire, mais je peux plutôt qu'ils ont besoin. Abafana bakwiye kwizera ikipe yacu kurusha uko bakwizera njyewe. Turabizi ko bababajwe n'umukino uheruka, bakwiye no kumenya ko natwe byatubabaje birushijeho. Twababajwe n'ibyavuye mu mukino, tubabazwa nuko bababaye. Ntibakeke ko twe dutaha iwacu nkaho nta cyabaye. Oya, turabizi ko twe twifuza gushimisha abafana bacu. Ni inshingano zacu kubaha ibyishimo, kandi nibishoboka muri uyu mwuga wacu gutanga ibyishimo ku bafana. Iyo tutabikoze biratubabaza kuko ni kimwe mu by'ingenzi bitubeshejeho hirya y'umusaruro uwo mu kibuga. Dore turi gusatira imirongo ya nyuma igana ku musozo, nubwo hari imikino ikomeye iri imbere. Tugomba gukina na APR n'abandi. Birumvikana ko iminsi isigaye ishyushye. Ntidukinisha igikombe, ahubwo dukina dutekereza igikombe, dufite intego zo kugitwara. Ubu ngubu aho turi dushobora kugera ku ntego zacu. Kugira ngo ibyo bigerweho, turabizi ko tuzakenera gutanga imbaraga 100% kuri buri mukino. On sait aussi qu'on va avoir besoin d'être à 100% pour chaque match. Umutoza, nubuhe buryo ukoresha kugira ngo uhangane n'igitutu kuri derby cyangwa n'izindi match zikomeye zose ikipe ya Rayon Sport ikina? Moi je dis toujours à mes joueurs, mpora mbwira abakinnyi banjye ko ibyo atari njye bireba. Igitutu ni icy'abanyabwoba. Igitutu kiba ku batakoze ibyo bagombaga gukora. Twe nta bwoba, twubaha bose, ariko nta bwoba twe dufite. Twe turi gukora ibikwiye. Igitutu